indwara wumva ufite utekereza cyangwa bakubwiye, tugiye guhinyuza ijambo ry'Imana. Hari abantu barimo gucira imigongo ndi hano mbere yawe, uhinyuze, tugiye guhinyuza ijambo ryavuga ngo nidukize indwara zacu zose, tugiye guhinyuza rero. Aho ufite ikibazo cy'uburwayi uhafate, waba ubikeka cyangwa barabikubwiye, hafate. Data mu izina rya Yesu Kristo muramenya wibana kandi uri hejuru y'izindi mana, wowe ntabwo umeze nk'izindi mana, izindi ntacyo zimaze, uri data wa twese. Ijambo ryawe riravuze ngo ni wowe dukiza indwara zacu zose. Uramamaseke uramamasika Jesus. Ntabwo muzi ibitangaza birimo kuba. Thank you Lord Jesus. Imana yigisha ijambo ryayo rivuga, ikurikirana ijambo ryayo n'imyaka ibihumbi ikarisohoza. Mana turabwiriza muri uyu mugoroba, ni wowe uzi kureba, ni wowe waremye ingingo ukaziteranya. Genda kuri buri muntu n'ikibazo cyiwe ugikemure. Uri Imana ikiza kandi ukiza indwara zose, nta n'imwe itunanira. Jesus. Jesus. Nimuyikomera amashyi. Imana ibirimo kumva byinshi, ariko amasaha y'abandi yaragiye. Hari abantu Imana ikijije mu nda. The God I serve has healed you in Jesus' name. Receive healing tonight in Jesus. Said